Yesu ashimwe cyane, amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese mwiza bikomeze bana mwese bakunzi b'umusaraba, bakunzi ba Urukundo TV entre parenthèses AMOUR DE DIEU, abo dukunda kubana umunsi kundi. Imana y'amahoro ibahumugije kandi ikomeze kwagire neza cyane, igihaza no kwifuza kwanyu mu byo mwamusaba Imana byose Imana igibahaza. Mureke turebe ko twasenga maze dukomeze cyane no kubana mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Abo tugiye kubana ubwa mbere ngewe muri kumwe ni Samuel Mutezimana. Muri make Imana ndayishima cyane ko iba yatwemereye cyane kuba yadutije uburyo ko ngo tuba twagana cyane ijambo ryayo bice muri ubu buryo. Byose no mugambi w'Imana, nubwo ikirere ubona cyakomeje kumera nabi cyane, kamera zikuba gufata neza, amashusho bikaba birimo bigorana cyane, ariko turizera Imana y'amahoro. Icy'ingenzi ni uko turiho kandi turiho Imana ishaka, byose n'umugambi wayo. Mureke dusenge maze dukomere cyane no kumva ijambo ry'Imana. Imana tugene muri akanya. Uri Imana nziza, uri Imana ifite imbaraga. Tugushimiye kuri uwera, tugushimiye kuri umutabazi, tugushimiye ko abanye natwe, tugushimiye ko akomeje gutunda muri byose. Kristo n'ushimwe himbazwe kuko uri Imana nziza. Mana, ubu n'ubutumwa bwiza tugiye gutanga nko kuba buduhaye. Nyemerera cyane uzibana tubandushikire muri byose. Aya matwi agiye kubyumva abantu bari kumva neza kandi bukora ibyo ushaka. Icyambere cyo nuko bagomba kumva kandi bagashyira mu bikorwa ibyo ushaka. Urakoze ko ugiye kubana natwe n'ibishobika byose ko bishoboye. Sege neza ati umwami wacu. Amen. Mureke dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa mbere Paulo yandike mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ku bice bitanu. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ku bice bitanu umurongo wa 12 no tugiye gusoma. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bitanu ku murongo wa 12 no tugiye gusoma. Haravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, nawe udafite uwo mwana nta bugingo afite. Amena. Ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, udafite uwo mwana nta bugingo afite. Maze dusomye cyane dusome n'amagambo dusanga muri Luka ku gice cya mbere umurongo wa 80. Luka 1:80 hari amagambo avuga ngo 1:80 amagambo avuga ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisiraheli. Amena. Buriya ijambo umwana abantu benshi cyane tuzi icyo bita umwana. Umwana ibintu bita agaciro cyane mu buryo budasanzwe, kuko buriya umubyeyi ari uko afite umwana, ariko ijambo ry'Imana ratubwiye ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo. Gusa ijambo ry'Imana ratuga cyane mu gitabo cyo Gutegeka kwa kabiri, Uwiteka 2 ibice 28 y'amagambo avuga ngo Uwiteka abwira Mose ngo bwira Abisiraheli barebe cyane ukuntu bakwitandukanye, kuko nibagira umwete wo kunyumvira hari ibintu byinshi cyane nzabahereza mu gihugu bazabagiyemo. Muri make nibafata umwanya wo kunyumvira hari ibyo nzabakorera, hari byinshi cyane nzabakora bidasanzwe. Noneho iyo tumanutse hepfo gato cyane hari amagambo avuga ngo nimutagira umwete wo kunyumvira ibi byago byose bizabageraho. Noneho Uwiteka akababwira ngo uko Uwiteka yishimiye cyane, ko Mose yavuze babwiye mu magambo Uwiteka yamuhaye ubuhanuzi, uko Uwiteka yishimiye cyane kuba yabahereza ubutunzi, ni nako azishimira kubona murimo murimbuka. Abantu benshi cyane rero bagenda bibeshya akavuga ngo hoya iyi Mana ni inyembabazi, ntabwo yarimbura umuntu ngo size biki. Ariko icyambere cyo iyi saa tuvugana iracyari ku ntebe y'imbabazi, ariko hari igihe kizagera izo mbabazi zikaba zarangira. Hari igihe kizagera ukifuza ko wakongera kwihana bikanga burundu, ariko iyi saa ndakugira inama kugira ngo wongere cyane, wongere ugaruke, wongere cyane, wongere wirebe. Kuko ijambo ratubwiye ngo uwo mwana arakura maze akurira mu butayu, agwiza imbaraga kugeza igihe yerekaniyemo Abisiraheli. Rero iyo tuvuze uwo mwana nta wundi ni Kristo ubwiwe. Ufite Kristo niwe ufite ubugingo. Niba nta Kristo ufite hagati muri wowe, umenye ko nta bugingo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira muri Filipi ku 2:5 ngo mugire wa mutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Iyo udafite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, niho wisanga ugenda ukora ibyo abandi bose bahora bakora,
byiza kandi bihabanye cyane n'iby'umwuka ashaka. Nuko ijambo Imana atubwira ngo erega imirimo ya kamere iragaragara, ngo ni ngiyi yose yayindi muzi, ngo ariko imbuto z'umwuka ngo ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro. Muri make umuntu wese ufite izi mbuto z'umwuka niwe ufite uyu mutima umeze nk'uwa Kristo. Uyu muntu ufite izi mbuto z'umwuka niwe ufite ubugingo, kuko muri we yifitemo icyo bita Kristo. Kristo ari hagati muri we, Kristo ahora yicaye mu mutima wiwe, Kristo ahora amuyobora, Kristo ahora amushyigikira uko bikeye n'uko bwije. Ariko udafite Kristo, uwo nguwo ni wa wundi ibyo akora byose aragenda agasambana, aragenda akavuga, aragenda akiba, aragenda akagira uburyarya, aragenda akagira ishyari. Ugasanga uwo nguwo yamaze gutakaza icyo bita ubugingo, agenda abwibeshya cyane, ariko nta bugingo uwo muntu afite. Amena. Ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, nawe udafite uwo mwana nta bugingo afite. Uko ni ukuri kw'ijambo. Niba muri wowe udafite Kristo muri wowe, wamaze kumwimura kare ushyiramo kamere. Niyo mpamvu niba ushaka ko Kristo agiye kwinjira muri wowe, mwemerere cyane aze aremovinge burundu, akuremo burundu ikintu cyose kimeze nka kamere kiri hagati muri wowe. Nta kindi nuko wamwemera cyane, wowe ukavuga ngo mwami dore ngewe njokonde, nta wundi nkeneye, nta wundi nishingikirijeho, nta wundi nizeye. Uwo nizeye ni wowe. Erega nta kintu na kimwe watanga cyashobora kuba cyaguhesha ubugingo. Ubugingo uzabubona ari ukubera ko wihanye. Muri make uzabona ubugingo ari ukubera ko wihanye, ukagenda neza uko Imana ishaka. Mu gihe utari wakora icyo kintu, n'ubundi uzakomeza kuzerera mu bintu by'agakiza. Ariko iyi saha niwumva cyane ijwi ry'Uwiteka, nduze kuba wakwinangira, kuko nta handi agakiza kabonekera usibye muri Kristo. Icyo wakora byose ntabwo byaguhesha ubugingo, ariko Kristo ayiteguye ko yaguhesha ubugingo. Iyi saha itegereje ko yakongera cyane ko yaguhereza ubugingo, ubugingo buhoraho. Aho wabutakarije urahazi, icyatuma ubutakaza urakizi. Ariko iyi sanda gusabye igemera cyane Kristo umwemerere, yongere akuyobore, yongere akubere umujyenama, yongere agenane nawe. Ibyo wakora byose bitari mu kuri kw'ijambo ry'Imana, ibyo byose ni ubusa. Gusa tugiye kure cyane uko twasenga, ariko cyane uko ntabwo tugomba gutinda. Tugiye gutanga ngo dukora cyane ibibwiriza bifite iminota mike cyane, nko n'abantu bafite iminota, bafite amamega make bagiye bashobora kuba babyumva neza kandi bakirangize. Niyo mpamvu tujya kugenda dukora cyane ibibwiriza bitoya cyane. Nta kindi kintu turi gushaka, ni kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze bwaguke cyane mu buryo bwose bushoboka. Icyo Imana igushakaho nuko wakizwa, nuko wakizwa. Muri make kiza ubugingo bwawe, kiza ubugingo bwawe. Nta kindi, uko Satani nta kintu ari gushaka kuri wowe. Akeneye kuba yakwiba ubugingo, ariko nububera amaso Uwiteka nawe azakurinda. Ariko Satani nutamuhunga, n'ubundi azakomeza kwizingiraho, uzisanga rimwe yamaze kukwinjirira. Niyo mpamvu ugenda wirinde mu byo ukora byose, ari ibyo uvuga, ari amagambo uvuga, ari imitekerereze yawe. Muri make wige cyane no kugenda n'agaciro ziranga abakristo. Wongere cyane utware cyane izi ntwaro z'umwuka wera, wongere ugire kwizera, wongere ugire ukuri muri wowe, wongere ukiranuke, wongere ugire cyane ikintu bita ijambo y'Imana riri hagati muri wowe. Mu izina rya Yesu wongere cyane, wongere cyane ugwize imbaraga, wongere cyane ugira ikintu bita gusenga, wongere cyane utware ijambo ry'Imana, wongere cyane ukwese inkweto, ariko butumwa bwiza. Muri make umukristo w'ukuri agomba kuba agizwe n'ibintu bigera muri bine, aricyo ikintu bita ukuri, kwizera, urukundo no gusenga. Gusenga icyambere cyo ni ugusoma ijambo ry'Imana no kwezwa. Igihe cyose uzasanga utari kwezwa ngo uri gusenga, nta kintu uzaba uri gusenga rwose, niho kuri kw'ijambo. Mureke dusenge. Ariko udafite uwo mwana nta bugingo afite, ariko ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Rero isanda kwifuriza, shakisha cyane uko wamenya neza ibyo umwami ashaka kandi ashima, aba ari ugenderamo. Wongere cyane ugire wa mutima kuba ari muri Kristo Yesu. Wongere cyane wijya kugira ingeso nziza, uko icyambere cyo ijambo ry'Imana ratubwira ngo hahirwa abagwaneza ko aribo bazaragwa iyi si.
Hayiko bitibone ko aribo bazabona Imana. Iteka ryose kuba waririmba ntabwo bizaguhesha kuba wabona Imana. Kuba wasenga cyane abantu benshi abantu benshi bagakizwa ntabwo bizatuma cyane uvuga ngo ugiye kubona Imana. Kuba wavuga cyane ngo uraririmba, ngo uri umuririmbyi, ngo uri umucuranzi, ngo urahanura, ngo uri umupasitoro, ngo uri umushumba, ngo uri bishop, ngo uri apotre, ngo uri padiri, ngo uri monsenyeri, ngo uri pape, byose ntacyo bivuze. Igifite agaciro cyane nuko Imana yakwemera. Igifite agaciro nuko wakwemerwa n'Imana, kuko wakwemerwa n'abo bantu. Umuntu wese arakwemera, ariko Imana itakwemera niyo kintu gitanga cyane mu buryo budasanzwe. Ariko Isana kwifuriza cyane ko wakwemerwa n'Imana kurusha ibindi byose. Amena. Mureke dusenge Imana, usabe Imana igufashe wongere utunga uwo mwana, kuko nutunga Kristo akaganza muri wowe ntabwo umwanzi ntabwo azabona ahantu yinjirira, nta byaha runaka uzaba ugiye gukora, uwo Kristo azaba ari kuganza muri wowe. Muri make wemere Kristo yongera abe mugari muri wowe, yongera kuyobore, yongera gushigikire, yongera agendane nawe mu buryo bwose bushoboka. Mureke dusenge Imana. Ntabwo tugomba gutinda. Icyongereza message y'ukuri irimo nta kindi nuko ufite umwana ufite ubugingo, nawe udafite umwana nta bugingo afite. Rero hita wibaza isabanze rebe cyane niba ufite umwana. Niba nta ufite usaba Imana, urebe cyane ukuntu wakongera kureba cyane cyagutandukanye cyane n'Imana, maze Imana y'amahoro iteguye kuyakubabarira isa ku yindi. Uri Imana nziza, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ishobora byose. Tugushimiye kuri mwiza, tugushimana ku ijambo ryawe ngo ritubwe ngo ufite umwana ufite ubugingo. Nyemera cyane isano uyu munota Mana, utwambike imbaraga, udushoboze byishaka kubijya dutwara ubugingo. Mana, ubikureho burundu mu izina rya Yesu. Dore kugira ya mitima Mana ngo ari muri Kristo Yesu, ude kugwiza imbaraga mu buryo bwose bushoboka. Tugende nk'abantu bakumenye, tuvuge nk'abantu bakumenye mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro, uzuganze kandi uzutegeke, utesha agaciro imbaraga z'umwijima zidukura mu murimo wawe. Abantu bagarukeho Mana, ubakuremo ibi byose bagiye bakora Uwiteka bitandukanye. Urakoze kumvishe gusenga kwacu, urakoze Mana yuko utanze umugisha wawe muri amasaha, bisagereze kubikoze kwa Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Mana y'amahoro ikomeze bahire kandi ikomeze haze kwifuza kwanyu, ibyo mwifuza byose Imana ibibahe. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Shalom shalom.